Nyiricyubahiro Anoni Kardinali Kambanda, Arikiyepisikopi wa Kigali, ukaba na Perezida w'Inama y'Abepiskopi Gatolika mu Rwanda, Nyiricyubahiro Smaragde Mbonyintege, Banyiricyubahiro Bavandimwe b'Episkopi, Banyakubahwa Abayobozi b'Inzego Bwite za Leta, Banyacyubahiro Muhagarariye Amadini n'andi matsinda, Banyakubahwa Abapadiri bihaye Imana, Bakristu Bavandimwe muri Kristu. Mu rwego rwo gukomeza umurage n'ubutumwa bwa Kristu, ibiro bya Papa bikomeje kwitangira Kiliziya zose z'isi. Vubaha kuva ku itariki ya gatandatu kugeza ku ya 11 Werurwe, Papa Francisco yatumiye abepiskopi bose bo mu Rwanda gukora urugendo rwa gitumwa bita ad limina i Roma. Inama idasanzwe iba nyuma ya buri myaka itanu kugira ngo basangize Papa ibiri mu madiyosezi icyenda ari mu gihugu. Nyir'ubutungane Papa Francisco agaragaza umurava udasanzwe ashyiraho abepiskopi bashya mu gihugu kugira ngo bamufashe mu murimo w'iyogezabutumwa no guteza imbere abo nyagasani Yezu yaragije Kiliziya ye. Kuva ku itariki ya kabiri Gashyantare umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri, Musenyeri Smaragde yashyikirije Papa Francisco icyifuzo cye cyo kujya mu kiruhuko cy'izabukuru nk'uko amategeko abiteganya, kuko yari yujuje imyaka 75 isabwa. Papa Francisco arashimira cyane Musenyeri Smaragde imyaka 17 amaze akora umurimo w'ubushumba muri iyi diyosezi. Sinshidikanya ko namwe mwese mwemeza ko akwiye gushimirwa byimazeyo, tukabimugaragariza mu mashyi menshi. Turabashimiye Musenyeri Smaragde. Nyuma y'umwaka urenga ku itariki ya kabiri Werurwe umwaka w'ibihumbi 2023, Papa Francisco yatoye umusimbura wa Musenyeri Smaragde. Ibiro bya Papa byarasenze kandi bikora cyane kugira ngo bibone undi mushumba mwiza wakwita ku muryango w'Imana muri diyosezi y'agaciro gahebuje ya Kabgayi. Ubu twese tunejejwe no kubona umushumba mushya wa diyosezi ya Kabgayi. Watowe yahoze ari umuyobozi w'ishuri gatolika rya Kabgayi, Nyiricyubahiro Musenyeri Baritazari Ntivuguruzwa. Turagushimiye Musenyeri Baritazari ko wemeye kwakira ubutumwa bwo kuba umwepiskopi. Muvandimwe Musenyeri Baritazari, uyu munsi urahabwa inkoni y'ubushumba. Papa Francisco atubwira ko episkopos bisobanura kuba maso, bivuze kwitangira abandi. Yesu ubwe yavuze ko ataje gukorerwa, ahubwo yaje gukorera. Umwepiskopi atorerwa kwitangira umurimo bigashimangirwa n'ibimenyetso akorerwaho mu gihe cy'imihango y'itangwa ry'ubwepiskopi. Ibyo bimenyetso ni ibi: impeta yerekana ubudahemuka agirira Kiliziya, uhamagariwe kubungabunga ukwemera mu gice cy'umubiri wa Kristu. Hari ingofero ya gishumba yerekana ubutagatifu, uhamagariwe kuba umuhamya wabwo mu bo ushinzwe. Hari kandi inkoni ya gishumba, ni ikimenyetso cy'umurimo w'ubushumba uhawe.
bityo nk'umushumba wabo uragijwe ukabuhamagariwe kubayobora muri Kristo. Nk'uko bimeze, umurimo w'ubwepiskopi ukuba amaso kwe n'ukwegera abandi. Mu by'ukuri ntushobora gufasha abandi ubari kure cyangwa ubitaza utabitayeho. Papa Francisco avuga ko umwepiskopi agomba kuba hafi y'abepiskopi bagenzi be, y'abapadiri be ndetse n'imbaga y'Imana. Uhamagariwe rero kuba umuvandimwe, umubyeyi n'umushumba ugaragaza impuhwe n'imbabazi y'Imana kuri bo. Musenyeri Baritazari wahisemo intego igira iti orate in veritate, musenge mu kuri. Guhera none uhawe ubwepiskopi, uko kuri gutangire kuba ipfundo ry'isengesho ryawe kugira ngo ubashe kukubamo buri munsi. Twibuke ko nubwo Roma yaba isa nk'aho iri kure, ibiro bya papa ntabwo biba ari kure cyangwa ngo bibe byabatererana. Binyuze ku cyicaro cy'intumwa ya papa mu Rwanda, azabahora hafi. Musenyeri Baritazari, ndasaba abavandimwe bawe bashya abepiskopi mu Rwanda kukwakirana ibakwe no kugutera inkunga. Ndasaba kandi abapadiri bose abiyeguriye Imana kuba abafatanyabikorwa b'ibanze, mufatanye gufasha abantu kuri roho no kubateza imbere mu mibereho myiza. Ngasaba umuryango w'Imana wo muri diyosezi ya Kabgayi gusenga no gukorana nawe nk'umuyobozi wabo n'umwigisha wo kwemera. Ndashimira cyane abayobozi bo mu nzego za Leta n'abayobozi bandi b'amadini bari hano uyu munsi, ariko mbasaba gukomeza gushimangira ubufatanye bwanyu na Kiliziya Gatolika mu guteza imbere ibikorwa by'urukundo n'iby'imibereho myiza y'abaturage bose, haba ibijyanye n'uburezi cyangwa n'ubuzima. Ubutumwa bwiza Musenyeri Baritazari, nyagasani aho umugisha Kiliziya y'i Kabgayi, kandi umubyeyi wacu Bikira Maria akubere umuyobozi uhoraho mu gukurikira Kristu. Murakoze. Bavandimwe, uyu ni wa mwanya ukwiye wo guhaguruka tukiyambaza Roho Mutagatifu mu ndirimbo tumenyereye nka Veni Creator Spiritus. Reka tubikore.